Insanganyamatsiko igira iti "Ubukire ni iki?" Nk'uko abivuze, ndaza kumwakira koko. Reka nigire imbere mpite mwakira. Usaze nazo. Hanyuma mbere y'uko atangira kutugezaho ikiganiro yaduteguriye, bashaka kumubaza akabazo k'amatsiko. Ushobora gusobanura filime live? Cyane rwose. Noneho ubu nakina filime ukayisobanura? N'aka kanya yikina nkwereka. Ubwo Wagiye. Ndaza kugerageza kuvuga mu rurimi rw'Icyongereza nk'uko filime ziba zimeze, noneho we asobanure mu Kinyarwanda. Buriya si byo? Yeah, sure. Imikino y'Inyarwanda ntabwo nayo turayisobanura. Inyarwanda turayisobanura twe. Ni ukugira ngo Filime yose twayisobanura. Vuga no mu Kinyarwanda asobanure. Nahita. Vuga ikirimi mushaka ntibibagore. Hari umuvandimwe twigeze guhura, ndamubaza, arambwira, nari nagiye gukina filime, arangije ikibazo namubwiye ngo nsigaye nkina filime, uzi ukuntu yambwiye ngo kina Inyarwanda se cyangwa Inyamerika? Ndamubwira ngo nakina Inyamerika, ne ndi Umunyarwanda, ubwo ni Inyarwanda. Mu Kinyarwanda. Avuge mu ijwi rye. Ndavuga n'ubundi mu ijwi ryanjye. Kinyarwanda. Mushaka ko nyine Inyarwanda? Ikinyarwanda nta kibazo. Yewe, ibintu by'iki gihe nabyo rwose ntabwo byoroshye. Uriya mugabo agize gutya arantaye, ananye inda y'amezi 7. Yewe Mana yanjye, ubu se nsubire mu cyaro cyangwa ngume hano? Ariko Mana yanjye, umugabo yanteye inda, ubuse ndasubira he? Nsubire mu cyaro, nsubire hehe? Urumva ko bamuteye inda sasa we. What is the things in the golden era where your screens this praise nor errors?